Ese yaba ari imyuka mibi ya Dave itumye aba bantu imitwe ibajya? Ubwo rwose Dave yari ari kumwe na Claudia, ubwo bari bageze iwabo yo kwa Dave, bagiye kuba bakwinjirayo, Claudia agiye kumusura, nibwo umudamu ahise anyuraho akibavugisha. Nibwo ubwo yari agiye kuba yagenda, umutwe uhise umufata uramurya. Mu gihe bakiri kubiganiraho, barimo kuvuga, Claudia arimo kuvuga ko uriya muntu baba baziranye ko ashobora kuba yanamurega iwabo, akavuga ko ari kuba yajya gusura abasore, nibwo na Renzo ahise anyuraho, nawe umutwe uba uramuriye. Ese ibi bintu muratekereza byaba ari biki? Ese yaba ari imyuka mibi ya Dave yabitumye ibi bintu bibabaho, imitwe ikabibariye? Ese ibi bintu muratekereza ari ibiki? Ese noneho Claudia araza kuba yakeka ko ibi bintu byaba bitewe na Dave, akaba ari we utumye bari abantu aho imitwe ibajya, akaba ari imyuka ye mibi itumye biriya bintu biba? Nongeye kubaha ikaze, bakunzi ba filime yacu bita The Dave. Nsaba wowe ugeze kuri channel bwa mbere kuba wakanda subscribe, ugakora no kunzogera, kugira ngo tujye dukomeza kubana gatanu kuri gatanu muri ibi biganiro, kugira ngo ibintu birusheho kuba byagenda neza. Mbasaba no gutera comment mutubwira uko filime murimo murayibona, kugira ngo turusheho kuba twabana, ibintu bibe byagenda neza. Ese ibi bintu murabona bizaherera he? Uru rukundo rwa Dave na Claudia, murabona ibi bintu bizashoboka ko bakundana? Murabona ko na Dave afite urwikekwe, aho yari arimo atangiye kuvugishwa avuga ngo uru rukundo kibaye rubaye kibaye ari urwa nyarwo. Ese ibi bintu murabona bizaherera he? Ese Claudia azaza kuba yavumbura ko uru rukundo akunda Dave atari urwa nyarwo, ko ari ibyo Dave yari yarateze Aisha, bikaba byarahise bifata Claudia? Ese ibi bintu azaza kuba yabimenya? Ese iyi migambi mibisha ya Dave murabona izajya hanze bigenze bite, ko tubona ko rwose ibintu bikomeje kuba byagorana, aho mubona ko akomeje kuyogoza ibintu hariya hanze, aho akomeje no kuba yagenda kuri pasiteri ashaka kuba yamugusha, aho yamwohererejeho isimbi ngo abashe kuba yamugusha? Ese ibi bintu murabona bizarangira bite, ko tubona ko Dave akomeje kuba yateza akaduruvayi mu bantu? Mbese ubu Claudia murabona we atari kuba yabirenganiramo, kuba yakunda umuntu urukundo rutari urwa nyarwo, ari urukundo rw'ururogano, aho yagiye kuba yafashwe mu mutego wari wakagombye kuba wafata Aisha? Ese ibi bintu murabona bizaherera he? Reka nkomeze mbibutse kuba mwakanda subscribe kuri channel, kugira ngo dukomeze kubana neza muri ibi biganiro gatanu kuri gatanu. Weho rwose utigeze ukanda subscribe, ndagusaba kugira ngo uyikande, kuko niyo mahirwe yonyine yatuma dukomeza kuba twabana mu biganiro, kugira ngo ibintu birusheho kuba byagenda neza. Munakomeza gutera comment mutubwira uko ibintu murimo murabibona, kugira ngo ibintu birusheho kuba byagenda neza. Teta we rwose ibintu bikomeje kuba byamugorana, aho Nzayino akomeje kumurusha imbaraga. Ese ni iriya mpeta yaba afite akaba ariyo iri kuba yaca Teta intege, aho mubona ko rwose ubwo bari bagiye kuba bamwica, aho mwabonye ko byahise byanga, imbaraga zikabura zo kuba bamwica? Ese murabona Nzayino ibi bintu yaba arokotse, akaba arokotse ruriya rupfu, dore ko bari bagiye kumwica, bakaba bari bagiye kumunywa amaraso? Ese murabona yaba arurokotse, cyangwa n'ubundi aracyahirwa, mbese urupfu ruracyamuriho, dore ko Teta ahise ajya kuzana izindi mbaraga zirenze, aho mubona ko noneho ibintu bikomeje kuba byagorana? Ese Nzayino uru rupfu murabona ararucikira he, ko bashaka kuba bamwica? Kuba rwose ashaka kuva muri ruriya rugo, murabona ko Teta atabaye yabyishimira. Sinzi mbese ko biri buze kuba byamushobokera. Ese ibi bintu murabona biraherera he? Reka nshimire weho twakomeje kubana muri ibi biganiro, nsaba weho kandi utigeze ukanda subscribe.